Murakoze cyane, turabakunda. Homework TV Rwanda irabakunda cyane. Tugiye kwiga ingombajwi ra ngufi. Ra ngufi, reka dutangirire kuri ra zo mu cyapa. Reka dutangire kuri ra ngufi zo mu cyapa. Reka dutangire rero ubwo ngubwo kuri ra ngufi nkuru yo mu cyapa. Ra ngufi nkuru yo mu cyapa. Ra ngufi nkuru yo mu cyapa. Nuku nguku yandikwa. Iyo ni ra ngufi nkuru yo mu cyapa. Reka nandike ra ngufi ntoya yo mu cyapa. Ra ngufi ntoya yo mu cyapa. Ra ngufi ntoya yo mu cyapa nuko nguko yandikwa. Iyo ni ra ngufi ntoya yo mu cyapa. Reka tujye kuri ra ngufi zo mu mukono. Ra ngufi nkuru yo mu mukono nuko nguko yandikwa. Ra ngufi nkuru yo mu mukono. Dore nuku nguku yandikwa. Iyo ni ra ngufi nkuru yo mu mukono. Reka tujye kuri ra ngufi ntoya yo mu mukono. Ra ngufi ntoya yo mu mukono nuko nguko yandikwa. Murakoze cyane. Mu by'ukuri urabona yuko zino ra zitandukanye. Ra ngufi zo mu mukono dore ni izi ngizi. Ra ngufi zo mu mukono. Ra ngufi zo mu mukono urabona ko zifite utwakirizi. Akakirizi ka ra ngufi nkuru yo mu mukono ni aka ngaka. Mu gihe akakirizi ka ra ngufi ntoya yo mu mukono ari aka ngaka. Ariko mu cyapa ra nta twakirizi zigira, kubera ko icyapa kitagira utwakirizi. Akakirizi ikintu kaba kamaze ni uko kajya kwakira indi nyuguti kugira ngo bifatane, kandi umukono uba ufatanye. Niyo mpamvu umukono ari wo ugira utwakirizi. Nababwiye ko akakirizi ka ra ngufi nkuru yo mu mukono ari aka ngaka, mu gihe akakirizi ka ra ngufi ntoya mu mukono ari aka ngaka. Ikindi nababwira ni uko icyapa kitaberama mu gihe umukono uba uberamyemo gatoya, kubera ko nyine umukono uba ugomba kuberama. Ikindi ukagenda ufatana. Mu gihe icyapa ntabwo kiberama kandi ntabwo kigira gute, ntabwo gifatana. Inyuguti zo mu cyapa ntabwo ziba zifatanye. Murakoze cyane. Mukore subscribe, mukande no ku nzogera kugira ngo buri video yose nizagiza muzajye muyibona. Ikindi mushatse kugira icyo muvuga kuri ino video, mukore comment kandi musangize ino channel abandi bantu, mukore share kugira ngo abandi bantu nabo bamenye ino channel, bazajye nabo biyigira. Murakoze cyane. Homework TV Rwanda irabakunda ku mutima.